Iyo tuvuze ubwamamare, tuba twinjiye mu yindi si yihariye. Ahagana mu kinyejana cya gatanu mbere gato y'uko Yesu Kristo avuka, ubwamamare ntibwari ikintu cyagutunga, ahubwo bwari uburyo bwo kuvumbura no guhanga udushya nta zindi nyungu. Mu gihe uwabaga azanye ibitekerezo bidasanzwe, nka Socrate wabayeho ahagana mu mwaka wa 470 akaza gupfa mu mwaka wa 399 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo, aho kumufata nk'icyamamare yafatwaga nk'umusazi. Kuva mu mwaka wa 500 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo, ubwamamare bwatangiye gukotanirwa n'abami bagamije kwerekana imbaraga no kwigarurira ibindi bice. Mu kinyejana cya none hari umunyabigwi wanditse izina ridasanzwe, bamwe ntibatinya kuvuga ko akorera Satani, akaba ari we umuha igikundiro. Ese wigeze wibaza impamvu izina rya Cristiano Ronaldo ritigera ribura mu makuru y'umupira w'amaguru? Ese ni impano gusa cyangwa hari ibirenze ibyo tutabona ku kibuga? Ese utekereza ari iki cyamufashije kurusha ibindi? Ubundi Cristiano Ronaldo ni muntu ki? Ikaze, njye nitwa Albert Mark. Amazina ye nyakuri yitwa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Yavukiye mu kirwa cya Madeira muri Portugal, avuka mu muryango utifashije. Yavutse ku ya 5 Gashyantare umwaka w'1985, ariko kuva akiri muto yari afite inzozi nini n'umuhati udasanzwe. Ku myaka 12 gusa yavuye iwabo ajya gushaka amahirwe Libson. Uwo mwanzuro wari intambwe ya mbere igana ku ntsinzi. Yamenyekanye cyane akiri muto muri Manchester United, abifashijwemo n'umutoza Sir Alex Ferguson. Aho niho yatangiye kwerekana ko adasanzwe. Nyuma yaho yimukiye muri Real Madrid, aho yaciye amateka atangaje, atsinda ibitego byinshi kandi atwara ibikombe bikomeye. Yaje no gukinira Juventus ndetse agaruka muri Manchester United mbere yo kwerekeza mu ikipe ya Al Nassr. Ese koko nk'uko bamwe babivuga, Cristiano nihe yakuye ubwamamare? Yaba se yarabukuye mu myuka mibi nk'ikuzimu? Kuba umukinnyi mwiza ni kimwe, no kwamamara ni ikindi. Akenshi iyo umuntu agize ubwamamare budasanzwe, benshi bagira amatsiko adasanzwe ku nkomoko y'ubwo bwamamare. Bamwe bati si ubwamamare gusa, ubanza kanaka ajya ikuzimu. Abandi bati naka afite umupfumu umurebera ko inzuzi zizera. Ariko nubabaza ibimenyetso n'ibihamya byemeza ko uwo muntu ajya ikuzimu, ubure n'umwe ufite gihamya. Niko ye, ese koko niba hari izindi mbaraga zitanga ubwamamare, kuki hari abarinda bapfa nta bwamamare babonye, kandi mu by'ukuri bifuza ko nabo itara ryabo ryakwaka? Yewe, igitangaje ni uko hari n'ababona ubwo bwamamare ariko ubuzima bwabo n'imigirire ntibigire impinduka. Kuri Cristiano Ronaldo, ni umuntu wasobanukiwe kare ibyo ashoboye kurusha abandi, mu gihe abandi bamara ubuzima bwabo bataramenya icyo bashoboye. Yewe, numenye ko hari icyo ashoboye akakimenya akererewe. Ku myaka 17, Cristiano yinjiye mu ikipe imufasha gukangura impano ye, maze kubera impano n'ubuhanga bidasanzwe bigatuma abengukwa n'andi makipe kugeza abaye Cristiano tuzi uyu munsi. Mu gihe abandi bagorwa no kuyobora intambwe zabo, Cristiano yamenye ko icya mbere ari discipline. Ronaldo azwiho gukora imyitozo irenze isanzwe, kurya indyo yubahirije amabwiriza no kwirinda ibintu byangiza umubiri we. Icya kabiri ni ukwizera no kwigirira icyizere, aho agaragaza ko yifuza kuba uwa mbere kandi agakora ibishoboka byose ngo abigereho. Cristiano ni wa muntu ukunda akazi ndetse ntacika intege n'igihe yahuye n'ibibazo, nubwo hari inkuru zagiye zimwandikaho nta bimenyetso zivuga ko akorana n'imyuka mibi. Ubwamamare bwe kandi bwiyongereye kubera imbuga nkoranyambaga, aho akurikirwa n'abantu babarirwa muri za miliyoni amagana. Ibi byatumye aba icyamamare kitari mu mupira gusa, ahubwo no kwamamaza no mu bucuruzi. Mu by'ukuri, ubwamamare bwa Cristiano Ronaldo si impano gusa, ahubwo ni ihuriro ry'umuhate, imyitwarire myiza, kwigirira icyizere no gukoresha neza amahirwe. Ese wowe ubona ari iki cyamufashije kurusha ibindi? Hari inyandiko nyinshi zagiye zigaragaza ko Cristiano Ronaldo yaba akorana n'imyuka mibi. Gusa zimwe muri izi nyandiko abahanga bamwe ntibazivugaho rumwe, izindi ziravuguruzanya, zikavuga ko Cristiano Ronaldo ari umuntu wavukiye mu muryango utifashije, bigatuma agira umuhate wihariye wo gukora cyane kugira ngo azagere ku nzozi ze. Kuba yaratangiye kuyoboka umupira akiri muto cyane ni ibivugwa ko ari ibyatumye ametiriza cyangwa se agira experience nini mu kijyanye n'umupira w'amaguru, byahurirana n'impano ye idasanzwe, maze bigatuma aba icyamamare. Mu isi ya none, aho isi iyobowe n'ikoranabuhanga, umuvuduko w'itangazamakuru, abanyamakuru gukabiriza cyangwa se kuryoshya inkuru, ibi byose ni bimwe mu byatumye izina Cristiano Ronaldo risigara mu matwi y'abantu. Ndagushimiye cyane we twabanye. Njye nitwa Albert Mero. Icyo gukora urakizi. Shalom.